kwicara kuri ruhande rwawe ikigore kiratangira bari baragumana ariko icyo tazi ntabwo aramenye impamvu y'umugore yinjiye mu buzima bwe abandi bajya bavuga ngo umugore ashobora kwinjira mu buzima bwawe afite impamvu ebyiri ashobora koza agafungura umutima wawe cyangwa se akaza agafungura ikofi yawe atayifunguye ikofi yawe ashobora koza agafungura amaso yawe ni ibintu bibiri bitatu nako uyu nawe sinzi ibyo yaje se gufungura mu buzima bwe ariko ni ibintu bitatu atanze ngo afungure umutima wawe cyangwa se afungure ikofi yawe afungura amaso yawe ni ibyo bibiri ni abagore batatu umwe muri we aba afite icyamuzanye kugira ngo afungure muri ibyo take it icyo ushaka gifate take it